inkuru yawe nziza y'abatipe b'impanga. Iyi iracyari season ya mbere, uri kumwe na Crema na Kauza, uri mu nkuru z'urukundo Mix. Nibuka neza igice twasoje, uwo mukobwa ngo Nigeria yari amaze kubwirwa na MD ko ngo izo mpapuro yakuye hanze agomba kuzishyira bosi. Bosi nta wundi ni Kadeni. Kadeni rurazwe kampani na si. Ikindi kandi nibuka neza Kadeni Juxi hamwe na Jaria bari bamaze gushwana. Impamvu nta yindi nuko Kadeni yari yihakanye inda yateye Jaria kuru. Ngo rekareka ngiyo nda si yanjye. Ikindi kandi kitari gishimishije kibabaje ku ruhande rwa Jaria nuko Jaria yakoraga muri kampani ya Juxi. Bivuze ngo isaha n'isaha azamubona ye bazajya basitaranaho. Hanyuma ubwo urumva ari biki bigiye gukomeza, aha ntibyoroshye. Niba uri mushyano kora kuri subscribe. Ikindi kandi reba munsi ya video ukandi kuri aya magambo y'ubururu, winjire rwose utangirane n'igice cya mbere. Uhereye aha ngaha nta buryohe wakumva. Yewe harimo ibintu byinshi cyane, ndakubwiza ukuri nuri buhombye tuzagirana ibihe byiza kandi twunguke byinshi. Aho twatangiranye guhera ku gice cya mbere ngo wayikaze rero muri iki gice cya cyenda, ibyo gukurikiraho ndabikuzaniye. Abandi bashya reka duhere mu gice cya mbere turusheho kuryoherwa. Kurundi rwa Emanura yamaze gushyira ibintu mu rugo asubira muri ya taxi. Bagira ku kazi ke yishyura shoferi wa taxi. Taxi voiture nyine yinjira aho mu ofisi yaririye. Ari mu nzira muri koridoro ashaka kwinjira muri ofisi ye, akubitana na Beninye mu nzira. Beninye agikubita amaso Emanura ahita yijima mu maso, areba nabi arashinyiriza arijima amera nk'uri gase ku rusenda rw'ifu. Emanura nawe nta sitori yabonye ko bagomba kugirana, amucaho. Barebanaga yingwe mbega ajya kuri ofisi arinjira. Icyamutangaje amaze kwinjira ataricirana agishyira ibintu ku murongo, abona Beninye nawe amusanze muri ofisi. Ariko wowe Emanuela, Emanuela wowe siwe mbwira, urabona wakwigirashwe kuri zino ofisi uje uhadusanga? Uri muri ryagagura mu biki? Kuki ryagagura cyane? Ngo wigize umwamikazi harya imbere ya Aideni utangiye kumugira igikoresho, siko bimeze? Icyo nakakubwira rero Emanuela, nushaka gushyira umupira hasi guhangana nanjye ntuzabishobora. Ibyo bireke. Urumva nzakureka ukagenda gutyo gusa? Reka nakubwire, nushaka kugenda nabimubwire. Uwo Aideni wawe ukangisha simutinye. Nibikabyo byose yazanye hano ngo arankanga, uzambwire ko nta nyama y'ubwoba ngira. Beninye, reka ngusabe umvire muri ofisi please. Ese ubu mu gitondo nabanje mu kazi ngiye gutangira akazi ukaza ukamagarara hejuru gutya uvuga ibintu bitajyanye, ubwo numva byacura iki koko? Ese ubu ni ukubera icyo uri kunyiyenzaho? Kubera icyo unyima agaciro? Urimo urambaza impamvu? Urimo urambaza impamvu se wibagiyeje ibyo mwankoreye n'uwa Aideni wawe ukangisha? Ngo urabyibagiwe? Ntiwigize ngo buri kintu cyose uriruka ukajya kukiregera Aideni? Ngiye kugukubita urushyi ujye kundeka, ugende ubimusobanurire neza noneho. Asoni, urankinisha njyewe? Urankinisha? Beninye yari yazindutse yabirose wagira ngo yari yarabiruta, afite gahunda ngo yo kumukubita inshyi ngo arakubita inshyi Emanuela. Yazamura urushyi vuba vuba kugira ngo amucyature urushyi. Icyamukanze Emanuela yahise afatira ukuboko kwe hejuru. Ku nshuro ya mbere Emanuela yazamuye ukuboko kwe akubita urushyi Beninye. Yamutsubiye urushyi rurirangira mbega muri iyo ofisi. Oya, uwo munsi Emanuela nta mikino yari afite. Ngo buri munsi kamumenyera kamumenyera. Nababonye ko agomba kumwemeza ngo ashyire umupira hasi. Emanuela uri gutinyuka kunkubita urushyi? Uri gutinyuka kunkubita urushyi wa muntu ko? Ngo muki ndakongera n'urundi ahubwo ndagukubita. Buri munsi ukaza unyitambika ushaka kunyicira umunsi nka kwihanganira. Imico yawe rwose irananiye. Ntago nakemera kongera kunca amazi gutyo. Kumvugira bene ako Kageni n'undi munsi. Uranyumva neza? Utazabona buri munsi umwihorera ukagira ngo nta mubiri ngira. Ndakwihanganira ko ibi byari bitangiye kurenga. Wari utangiye kurenza urugero. Uzi unkubita n'inka n'izigikubitwa. Reka nkwiyame ku nshuro ya nyuma. Iyi ntabwo ari ingoma yo bakuguriye kugira ngo ujye ukubita wishimishe. Ndakubaha Beninye, ndakubaha. Ugomba nawe kunyubaha. Ntabwo ndi umwana wo kuza ukubita. Njyewe Emanuela ukankubita urushyi wowe? Ese ubwo ubudahangarwa bwo kuzamura ukuboko ukankubita urushyi bukurahe? Ubu ukurahe wa muntu ko? Uyu munsi ntiwigizashwe. Nzakwereka mushenzi we. Ujye nke kankubita nkureba gutya. Uru rushyi urekuye uzarwicuza. Ntabwo nzarwibagirwa. Uru ni umusaza ahubwo. Beninye yasohotse yifashe ku itama asiga Emanuela ahagaze muri ofisi. Emanuela azunguje umutwe ari imyusa ahitamo kwicarira ku ntebe kugira ngo acane kompiyuta.
akazi karakomeza muri ofisi. Ku ruhande rwa Jaria, nyuma yo kubwirwa ko izo mpapuro ngo agomba kuzishyira bosi wa company ariwe Kadeni, yageze kuri ofisi ya Kadeni atangira gukomanga. Uwo komanga urinde, nyuma yuko uwo Jaria kuru yumvise ko Kadeni arimo kubaza ibyo bibazo, afungura urugi nuko arinjira. Ah, burya ni wowe Jaria? Jaria yarabonye ko atakomeza gukomanga ngo anisobanurire nyuma y'urugi, kandi nta mpamvu batari guhose ahita afungura arinjira kugira ngo amuhereze izo mpapuro isokere. Ntabwo yashaka gutakaza umwanya wenyine asohora ijwi rye. Impapuro zimurambikiye imbere y'ameza ye, ahita asubira inyuma kugira ngo yisokere. Kadeni ahita amubuza aramuhamagara. Ese ubwo gihe Jaria, ukazana impapuro ukazinjugunyira nk'imbwa hano muri ofisi ugahita usohoka? Ubwo se ubwo uratekereza ko ndi bubirote nkamenya icyo izo mpapuro zanjye zisobanuye? Izi ni impapuro z'amaraporo yo hanze. Nyakubahwa yarambwiye ngo nzinzikuzanire MD. Sorry, nshobora kwigendera? Jaria akase kugira ngo yongere yigendere, yatangajwe n'uko Kadeni yahise amufata ukuboko. Kumujinya Jaria yari afite yahise amwiyaka. N'undi munsi Kadeni, ntuzongere kwibeshya ngo urafata ukuboko kwanjye. Urabyumva neza? Nta nubwo ari ukuboko gusa. Ntiwemere no kwegera umubiri wanjye. Ariko se Jaria, uri n'undakarira undakarira mu biki? Nuko nanzi yonda se? Wakirakaza wabyimba nk'ikirindazi kikidenjiga, njye narabikubwiye. Uwo mwana si uwo wanjye, iyo nda si yanjye. Ariko Kadeni, hano ko turi muri ofisi ibyo bizanye ute? Umva ikindi Kadeni, nigeze nkubwira ko nzananirwa kurera umwana udahari? Reka kwibeshya muhungu we, umwana wanjye nzamurera neza njyewe nkanjye, nta nubwo na rimwe nzaza nkomanga ngo ndagusaba ubufasha. Kadeni, sinkwiyumvamo na gake. Niko se nakoze ryo kugukunda, Imana irimbabarire, unyongereje ubuzima gusa nta kindi. Kadeni, njyewe sinzigera na rimwe nkubabarira kuri ibi bintu nkoreye. Ntuzanateganye ko n'umunsi n'umwe nzigera nkubabarira. Nateye umuriro mfitanye nawe, nta n'umunota n'isegonda byo gutakaza imbere yawe. Mu bintu nifuza no kubona na visage yawe nkayibona imbere yanjye, simbikeneye. N'aka kazi iyo nka ndimo kugakora mpita mbona ishusho yawe y'umwanda. Uri umunyamabi, iyo abatari aka kazi kari gutuma nza hano uri no kwibagirwa ko wigeze guhura nanjye. Wari kuzajya unyumva mu mateka ngo Jaria kuru gusa. Jaria akimara kuvuga ibyo n'umujinya mwinshi yahise ava muri ofisi. Yinjira muri ofisi amasaha yari arimo kwicuma. Umunsi nawe ugenda ukora nyine. Emanuela ashoje akazi ke masaha yo kugitaha ageze, yaratangiye gushyira ibintu bye ku murongo kugira ngo ave kuri ofisi. Afata isakoshi ye n'igikapu cya mashini agira ngo afunge ave muri ofisi. Akirimo gusohoka ku ma ofisi aho ngaho kugira ngo ajye gushaka uko yakurira muri tagisi cyangwa agashaka akamoto, atungurwa no kubona imodoka yari iparitse hirya ivuza agahoni gake kugira ngo ayirebe. Yari imodoka ya Ideni. Ideni ahita asohoka muri iyo modoka asanganira Emanuela nuko aramuhobera. Hani pole wananiwe. Pole nawe, niba byoroshye kere wanjye. None se kuri hano ninjye waje kureba, waba waje utambwiye? Ndangije akazi ngira ngo nkurare agasurprise nze ngufate. Okay, none se ubwo turagana he? Iwanjye cyangwa? Nibyo, ariko urabanza umerekeze tunyure iwacu mu rugo ho gato. Ndashaka kujya gufata imyenda yanjye y'ingenzi. Ideni, ubwo se turajya iwanyu? Kandi Kadeni ariyo? Ubwo se ntituhahurirayo? Urumva bitateza ikibazo gikomeye? Wowe Emanuela, ntugire ikibazo, namuhamagaye mujijisha ngo numva ahari. Naramubajije arambwira ngo aratatinze. Ntubizi ko ari umunyabirori se ngo ari ahantu ari buce? Ubwo ntabwo ari iwanyu? Ngaho tujyeyo. Binjiye mu modoka ya Ideni kugira ngo bagende bagana iwabo wa Ideni nyine, Vision City. Nyuma y'urugendo rutari rugufi n'amambutiyaje muri ayo masaha, bageze iwabo. Ideni aha ikaze cyane rwose Emanuela, binjira iwabo mu nzu. Ideni, wajya ukabifata se nka gutegereza mu modoka? Oya, ngwino wicaye muri salo nta kibazo. Emanuela mu gihe yari yicaye muri salo yarebye uko yifashe. Aha, inzu yabuze mama wabo n'abakozi nibo babyitayeho cyane, wabonaga ari utuntu tujagaraye. Kuva mama wabo agiye, reka ngo ntibarahatorosha rwose, ngo ntibaranakubura kuko hari n'abakozi mama wabo yari yahaye konje ngo babigiriye mu rugo baruhuke. Emanuela nk'umwana w'umukobwa rero warezwe, yatangiye gushyira ibintu ku murongo, akuramo za nkweto yari yambaye azishyira ku ruhande, afata umwe w'igiti atangira gukuraho akavumbi, ajya no kuri kwizini atangira guhanagura. Agenda ahanagura utuvumbi no ku matabro no ku ndabo zigiye ziteguye aho ngaho nyine. Ideni asohotse mu cyumba cye asanga Emanuela rwose arimo aratorosha esikariye izamuka. Sha, udukozi duhe icyo bita ikosora rwose. Rega basiri batari niko twabaye.
Mama nyine yadusise. Yewe, abatipe gusa mu magato rwose nta magahunda. Yewe, ngo abatipe babyitaho cyane ngo nabasurwa cyane. Naba dusurwa cyane. Ngo gato zawusanga zijagaraye. Ahindi ni ati brage gutyo abwira Shiru Emmanuel. Urimo guhibikana nyine kuri twa dusuko twibanze. Sha namenyere reka nsozere mbanze nikorewe utu dusuko. Hani ngufashe. Ababiri batangiye gukora isuku binjira no mu gikoni. Bariyibagiwe hose bazenguruka bazenguruka. Ntibari bazi ko hari ikizazanye gishobora kubatungura kikaza umwanya utari muremure. Ugiye gukurikiraho. Emmanuel ageze muri iyo kwizini yo muri saro, kwizini y'abashyitsi, bagira ibikoni bitatu. Icy'abakozi basanzwe, icyo cyo muri saro, n'ikindi nyine cyo hejuru nk'abera ibirori, aho bashobora kokereza inyama n'ibindi nk'ibyo. Ageze muri icyo gikoni rero asanga amasahani atogeje atangira kuyoza nyine. Emmanuel akomeje ku kazi, Aiden yaragiye yikoza mu cyumba cyamerewe, azana igitenge. Arakimuha kugira ngo ataza kwiyanduriza agakanzu yari yambaye. Bakirimo gukora amasuku, batera story zo hirya nino, barasekaga cyane. Kade niwe yagaragaye mu modoka, ari kuvuga kuri telefone. Steve, mbanje gucaho mu mani, arakaburukanye ngiye gufata. Ndahita nza ntago ninda. Uyu ari Kade ni urimo kubwira Steve ngo agiye kubanza gucaho mu rugo. Amakuru Kade ntitari afite ni uko nagera mu rugo gusa, ariko bukubitane na Emmanuel, na Aiden. Buzi inzu yose bari kwikundaniramo ngo bari mu masuku da. Abakundana nabo bagira imyiyongaso. Nuko Emmanuel yarangije koza ayo masahani yayahanaguye, ari kuyashyira mu kabati no guhanagura igikoni nyine nk'amwe umuntu akatira inyanya n'aho bogereza amasahani. Kade nawe yarasesekaye ku gipangu, akigiye kuri portaye ataravuza n'ihoni. Sekretari yamwumvishe, ihoni yarivugirishije rimwe. Sekretari yarangije gufungura kugira ngo nyine uwo mubosi yinjize imodoka. Nibwo rero Emmanuel na Aiden bahise bumva iryo honi. Aiden, uwo si Kade? Kwari yambwiye ngo araza atinze. Mana yanjye, ntumuzi amuhane ntuyazi, si nk'umusazi. Ubwo se biragende bite nasanga? Ni mu Rwanda. Emmanuel, tuzamuke hejuru kuri esikariye. Tugende ubugiye mu cyumba cyanjye. Ntagarebe kubona. Aiden barakubwira ko yahise afata ukuboko umukunzi we Emmanuel kugira ngo uzamuke esikariye. Aramujyana amugeza mu cyumba. Oya, ngishaka ko Kade namubona ngo bikaba akajagari. Ntashaka amakuru mabi azagera kuri nyina k'abana barwanye. Noneho bikaba ari biturutseho. Byari kuba ari akajagari gusa kigendera. Ageze ku cyumba cye ahita afungura urugi. Emmanuel amaze kugeramo imbere mu cyumba cya Aiden, yahise yibuka ko isakoshi yayishyize muri saro ndetse n'inkweto ziri hafi y'urugi rwo kwinjiriramo kuri main entrance. Aiden, isakoshi yanjye n'inkweto nabishyize muri saro, arabibona? Reka mbikuzanire sheri. Aiden amanuka kuri esikariye agana muri saro. Kade nawe nibwo yari arimo kwinjira muri saro. Akinjira yakubitanye n'inkweto z'umukobwa imbere y'umuryango. Mbega abandi ngiyo basuwe n'abashiringa inkweto bazinjiza mu nzu ngo zitabarabuliza da. Yaratunguye. Aiden, izi si inkweto z'umukobwa? Izi nkweto ni iza mama se? Ntabwo izi nkweto ari iz'umukozi. Izi nkweto se zimaze ziramara iki hano? Mama aragiye, none utangiye kuzana ababebi hano rero. Mary adahari uhita wirekura, kandi hari ukwibombarika, siko bimeze? Yewe nawe warakoze, usigara amenye kurya abana nkanjye se. Yewe ndabona uyu mubebi by'ukozi wazanye yadukore n'amasuku yadusukuriye. Ariko se Aiden, n'uyu mukobwa uyu nguyu ni mukobwa nde uri mu nzu yacu ra? Aha Aiden yari arimo kurira nk'umugabo umwe igikoma cy'umwana nyine, byari byamucanze. Yari kurenzaho iki? Byabaye ngombwa ko abeshya impanga ye. Yego, hari umukobwa twazanye yitwa Benita. Uwo Benita ntarabonaho na rimwe n'imbuhe se? Tumenyenye vuba. Emmanuel se ko bizamubabaza nimva mu makuru. None se watangiye gucika intege? Emmanuel wakuyeyo amaso, wampariye? Sinari mbizi ko ngo ufite umushiri witwa ngo ni Benita. Biranashimishije ariko. Emmanuel nyine mundikire n'uwanjye. Umva, hari utuboro nanje gufata hano, ndigendeye. Urinde urugo. Kade nini yabashije gukoresha ubwenge bwe ngo abudebe hirya n'ino, asobanukirwe ugwenda kwa Aiden arimo kumubeshya. Yagiye mu cyumba cye. Nuko, vuba. Aiden ahita afata za nkweto na ya sakoshi abizamuka n'isikariye abigenda mu cyumba cye. Ageze mu cyumba arinjira. BTC, impanga yawe yagiye? Emmanuel yahise abaza gutyo, ubona Emmanuel yahabutse nyine. Rigari igihe umuntu yigirashwe akigira kara akagiye rwose agahabura abandi. Emmanuel byagaragara ko yahabutse kandi ashaka kumenya. Aiden rero amukoresha ikimenyetso cy'umutwe nyine n'agatoki amwereka kataragenda. Nuko Kade nawe yavuye mu cyumba cye, bigaragara ko agiye kwigendera.
Aiden, njye nciyeho. Ariko se wahamagaye umushiri wawe se? Ngo ni Benita. Benita, wamubwiye kaza kansuhuza ba? Agomba kumenya tukamenyana. Ubutaha ntaza ntibizabe nka bya bindi. Ntazavangirwa menye uko turi babiri hakiri kare. Muhamagare nyine murebe. Oya mureke, uzaba umubona. Arangije gukora amasuku, arananiwe. Uri muri dushe arimo ritera amazi. Eh, ari muri dushe nawe ni gutinda. Naribi, ubutaha uzamubwira nsubanza nsuhuze. Cyangwa nzabara gukura burize kwa mere. Kadeni yahise agenda nyine. Nibwo rero Aiden yatangiye kwiruhutsa. Yewe, bari bagiye kwatwika nyine. Nibyo ari byoroshye. Iki gisazi kimpanga iyo kimubona. Aha. Menya byo televiziyo byabo binini bari kubimenagura. Byari kuba ibindi bindi. Asubiri mu cyumba cye. Yewe, Emmanuel nawe yari yahagutse. Yari yahagaze inyuma y'urugi yihishemo. Mbega Emmanuel yari yabaye nk'uwo mugabo ujya mu rugo rw'abandi. Nyirurugo agakomanga, umugore akamubwira ngo ujya mu kabati. Ngo cyangwa ngo ujya munsi y'igitanda. Aiden, Aiden, mbega, akwi, habuze gato, muri muntu yarambonye, umutima wanjye urimo uratera cyane, koraho wumve, ah, yagutwara iki se, yagiye, buriya se ubwo ari ugira ngo yagaruka, buriya nahejo, oya, nta kibazo, twigendere, atava hagaruka, reka njye gufunga umuryango wo kuri saro, Aiden yaramanutse, afunga imiryango yose yinjira mu nzu, Emmanuel nibwo yagiye muri dushe, arakaraba, kugira ngo ngahanagure akuya yarabije akora ibyo bintu yari arimo gukora aho ngaho mu nzu nyine iyo mirimo y'amasuku arangije gufunga iyo miryango yo hasi agaruka hejuru nibwo yasanze Shiri wari muri dushe ajya mu maprakari akuramo imyenda y'ingenzi yaragiye kuyizinga ngo ashyire mu gikapu kinini ngo agiye kuba yemukiye kwa Emmanuel muri iyi minsi ngo nyine yagiye hanze ngo babiryohereze yewe ni ukwabuki ibi ni byo bavuga rero ngo abantu bajya mu murenge kujya kumanika akaboko ngo barabanje kumanika amaguru sibyo nk'ibi ngo nyine azagaruka ngo yibere kwa Emmanuel akirimo kuzinga imyenda ye message birinjiye muri telefone ya Emmanuel Emmanuel ari muri dushe Emmanuel iyo telefone yari yisize ku gitanda cya Aiden aha Aiden ntubizi se ukunafuha yagomba kubanza kureba message boherereje Emmanuel iyi message si n'ibiki atungurwa no kubona ari message ya Benigne ni Benigne wari uyohereje abanza kwisoma nanjye nayisoma nsanze ari Benigne Emmanuel ashanga ufite umujinya. Ndakurwaye. Ndakurwaye. Urushyo nkubise. Nubu haracyanyukira. Sinza wakuye. Ubudahangarwa bwo kugira ngo nkubite wandayawe. Icyo ugomba kumenya. Ndakwanga wagakobwa we. Ndakwanga. Nta nubwo bizagenda gutya gusa. Utagira ngo byarangiye. Wambwa akazi we. Aide namaze gusoma iyo mesaje. Abanza kumwenyura. Asekeramo imbere. Yahise avumbura ko Emmanuel yahisemo kukwereka Benigne ko nta mikino agira. Iyo telefone irongera irambika kuko yari imeze ku gitanda. Muri ako kanya, Emmanuel arimo gusohoka muri dushe. Yaravuye kwitera amazi nyine. Maze gukaraba, bite se? Nawe wagiye ugakaraba? Reka maze nshyiriye imyenda ku murongo. Ndahita njyewe nanjye ishirimye. Cyangwa dusubirane iyo. Barakubeshye. Genda wo gahubwo, imyenda wenda yo kuzingiranye gushyira mu gikapu. Pfa kuba yose wayisohoye iyo uzakenera. Hanyuma se reka mbaze nkubaze ubundi ku kazi uyu munsi wagenze ute ka kazi ibyarisaho kuki usumbajije gutyo Aiden nge nagira ngo nkwibarize gusa nta kintu kibi cyaba cyabayeho se ku kazi yego nta cyabashye Emmanuel yarazi ibyabaye ku kazi ariko yarabyigumanishye ubonye ko ibyo ngibyo atari ngombwa kubwira akantu kose umukunzi we ngo ari byo ubwira umukunzi n'ibyo utamubwira mu rwego rwo gukomeza kubahana usiye abari umukobwa usobanutse ukajya kumbwira ngo nakubise umuntu yarabyigumanishye ibyo ngibyo ariko ntibivuze ko Aiden atari yamenye ukuri Aiden yagiye muri dushe Emmanuel yahereye ku murongo akomeza kuzinga nyine iyo myenda ya Aiden ayishyira muri icyo gikapu kinini ngo bagiye kuba bibanirada ngo bakore umuti nuko ashyira andi mashuka ku gitanda cya Aiden aramusasira kugira ngo icyumba kiba gisiga kimeze neza arangije atangira kwitegura arambara no kwireba muri iyo miriwa iri mu cyumba cye Aiden yasoje koga yambara indi myenda ye yambara udukweto tw'udusimpu bajya kurira imodoka bagombaga kwigira ku muhima ukava Vision City ukajya kwibera ku muhima nyine bitewe n'urukundo urukundo sura rukinisha Aiden yageze kwa Steve biciye muri saro nk'ibisanzwe akunda kwitumurira itabi Caden ariko Caden ubundi uzareka itabi ryari uhuyengiriza ibiha kandi uri umusore kubera iki shande kangane undi nimfitiye ibibazo ryari se ntiyagarutse kuri ubu yavuye hanze n'ejo twararanye naramuriye Evan ya minus kuko wakihagera natangiye gukomplaininga ngamubwira ko mukumbuye ko nkumbuye ko tubigurutsa nyine ndavuga ibinyoni turangije rero kubigurutsa mane yarambo warinzi
atangira kunzana ibigambo ngaratwiti ngatwiti nda yanjye ubwo se yakuboye gute none se kade ntumusubije igisubizo nabumbwiye ko nashaka kwitwa dati ntabiteguye aratuma banyita papa kubera iki ndacyari kwirira ubuzima nta mwana nshaka ariko Steve reba ukuntu twibereyeho ubu batangire banyite papa koko anshajisha mu biki ngende bona ntaribi none se wagiye kuryamana nawe uzi ko nyuma y'igihe atazakubwira nyine ko bya bintu byagize ingaruka nibakubwiza ko afite inda yawe ibigutwaye iki ikindi gikinyobera ubuvuga ngo nturitegura ngo nturabishyira ku murongo ibyo utarashyira ku murongo ko ufite ubushobozi ufite company isa guteguriye environment ufite ubuzima bwiza ubwo se umwana urumva yakunira kumurera neza ko ufite akazi keza ukaba ufite imodoka wagura n'irenzi iyo ndayi ni nawe bose kuri ako kazi ufite ubuzima bwiza ushatse no kubaka inzu iringaniye wayubaka n'itaringaniye kageretse kari mu wayene wakubaka ikindi ni umukobwa n'umukurajiri bose barabivuga nawe urabizi ko kazi kanyu none se nicyo ukeneye gutegura ngo nuritegura ngo nurashyira ibintu ku murongo ubwo se icyakubuza kugira ngo urire umwana ni iki nyamara ariyo ni amaraso yawe ariko njye nabiketse ibyo uketse Steve nawe kujya ungira inama nk'iz'abasaza nabiketse impamvu urimo kwaka ingendo ni uko ukiri guhangana ku bya Emmanuel nta kindi ubwo se nyobewe ko waza gundatira ujyariya mu minsi yashize niho mukundaga cyane nyamara ukora amakosa kandi ngaho reka tuvuge ko udakunda ubukuru hanyuma se umufashe nka bebi mama nk'umuntu ugiye kuzakubyarira umwana hanyuma ukita ku mwana wawe byaba bigutwaye iki nyamara kandi hari ibintu ujya ukora ntange nkumirwa nkabona ufata imyanzuro ya cyane uhagira ngo baragutetesheje cyane kubaza ushyira ibintu ku murongo ushyira ku murongo ibikisi Emmanuel wemeye ko umwana aza ku isi itegura n'isahani azariraho umva kadeni ntabwo uri muri ba batipe baba bakiri gushakisha wowe waragafashe wagafashe ukivuka ahubwo uzashimire mere wawe washakanye n'umutipe usobanutse viye wawe nubwo yigendeye twebwe tuba twibaza ba mere igihe bahitagamo niba batarabonaga batipe bafite kashi bikatuyobera wowe buri kantu ngo sinabishobora ngo sinabishobora ubu umwana yakunanira koko byatuma no kujagarara bigabanuka ukagira umuntu witaho yewe kadeni ngiye nkurebye ndumirwa uri inshuti yanjye ariko uri feki mu gihe Steve yari akiri gusomera kadeni amubwira ibyo kadeni yahise ahaguruka arigendera ntuzi shumi yanjye ubwo ugiye kandi uzasara haraborongiye imana haraborongiye guca ubwo tuzabona nisho kadeni yahise yatsa imodoka ye yayihata ikiboko acaho nyuma y'amasaha runaka yageze ku gipangu cya jariye yahisemo kujyayo yewe sinzi icyo ari kimujyanyeyo cyangwa ni amagambo ya mucuti we Steve yari amwinjiye nyamara Steve umenya ari inshuti nziza ku ruhande rwa Ideni na Shiro Emmanuel bari bahageze hamwe Emmanuel atuye ku muhima hano ngenda shonje ngiye guteka niki kishiri hari ibintu ugomba kugura se bakira amafaranga oya oya Shiri narahashye ibintu byose birahari Emmanuel yakuyeho imyenda yo ku kazi yambara imyenda yo mu rugo si igitisheti kirekire si n'akabuci ajya mu gikoni acana gaze nyine bakirimo kuganira rero baraba muri saro Ideni wireberaga televiziyo bari bashyizemo umufi ibiganiro byari bikomeje hani ntabwo nigeze mbikubwira cyangwa urabizi ku kazi nyine muri weekend hari abashyitsi aha uriya mukobwa azankuraho ngo ninjye yahisemo ngo nzafata ijambo ngo mvuge imbere y'abo bashyitsi nawe unyumvire ubwo mari kunkorera ubu nibyo turi gukora byose ndimo ndatekereza ibyo nzavuga nabihuse we nuraje nshaka ko nakora research kuri internet nibyo gusa hani ntugire ikibazo ntubizi se ko ndenze ngiye barabintuje mu rugo uko umuntu avuga imbere y'abantu nibyo avuga bitewe n'abarifu no kwishuri kandi twarabyigaga ngo ibyo twize ubwo rero ndabikwereka rwose ndagusobanurira ukuntu uzaba wambaye amajesti uzajya ukoresha uko uzatangira n'uko uzasoza no hagati ukuntu uzajya ukora nyine ukareba nk'abantu mu maso nza gusobanurira byose hane nukuri nsobanurire wawe erega ni wowe wanjye ariko mu mere wawe ntabwo azaba hari aha mama se ubu ngo uri Dubai azahava ajye Scandinavia ahantu hose bohereza indabo ajye no mu zindi kampani ahakura ibintu abizana ina uyu ni umunsi wa gatatu kandi azamara y'ukwezi aracyafite gahunda nyinshi cyane arajagaraye buriya ndabizi ngaho ku ruhande rwa kadeni yageze ku gipangu nyine cya jariye umukozi we ngo ni zuri yaragera mu kumangira ku cyumba amubwira ko kadeni yaje jari amaze kubyumva muri ako kanya araryamye ngo asigaye yumva naniwe muri iyi minsi bitewe na situasiyo arimo aratwite nyine yavuye mu cyumba cye azaza agana muri saro yasanze nyine uwo kadeni yicaye muri saro yubitse umutwe kadeni ushobora kumbwira icyo ukozanye hano iwanjye
Umva Jaria, hari ikintu kinzanye hano. Ni ikintu kimwe gusa turi buganireho nk'iti nigendera. Ngaho mbwira ndakumva. Ntabwo tukaganira hano imbere ya Zuri. Tujye mu cyumba. Mu cyumba gukora iki? Nyumva. Kadeni. Ukeka ko ndi igicucu se? Cyangwa ndi inkoko bari umwana igahita igaruka aho ngaho yabyibagiwe? Niba ugeze mu cyumba ukuntu uhanikiye. Tukubahane rero. Ubu sinakubwira gute imbere y'umukobwa wawe ngo ni Zuri. Niba rero ntacyo ubasha kumbwira uhita uyigendera. Ugende rwose. Ugende Kadeni. Mbabara ndashakuruka mu mutwe. Akomerewe n'isi. N'ubundi wamaze kuvuga ko inda atari yawe. Ikindi kandi, guhera uyu munsi ntuzongera kwinjira hano. None se ko wanyihakanye uzi wanjye gute? Mu buhe buryo? Ngaho baretse tuganirire hano. Jaria, narakosheje nibyo. Narakosheje kuba inda narayanze. Byari ngombwa ko nemera ko wari umwana wanjye ufite mu nda. Ubu uri kinzanye naje kwemera kukubwira ko naje kwemera inda. Guhera uyu munsi uzajya umbwira icyo ukeneye ngo ufashe nka papa w'umwana. Nawe ube bebi mama. Ariko Kadeni, ubundi wowe ubwire mugabo nyabaki? Uzi ko wagira ngo uhure uringimbi? Buriya ngo utekereje, nkakwibazaho, nkakunonosora. Uzi ko nkuburira igisubizo? Kadeni, ntabwo nzi ko ufite ibitekerezo nk'ibyo. Ndakwanga. Ubwa mbere uje hano, uranika. Urambwira ngo iyi nda si iyawe. Umbwire ko ngo utiteguye, ngo kwitwa papa. Ngo ni iyi nda ngo ntabwo ari iyawe. Hanyuma, bite? Mu buhe buryo butunguranye, uzumbwira ngo noneho wayemeye? Yewe, Kadeni, we sinakwizera. Umva ahubwo mbwira ikintu, nta bufasha bwawe nkeneye. Umwana wanjye nzamwifasha, nzamurera, njyewe nkanjye. Uyu mwana nta se afite. Ntambwire ngo njye kumushakira se ngo w'umuzungu, ngo unanutse cyangwa ubyibushye. Ngo uwo hanze. Ise rero namaze kumubona. Nta wundi, ni njyewe. Na mumwe kandi ni njyewe. Ndi se nkaba na nyina. Ntibikize umuntu w'umushenzi ufite imico mibi. Ndagushimiye cyane ahubwo. Ku bwenge bwawe bw'ubucucu buciriritse, ngira ngo ukeka ko iyi nda wenda nayiteye. Ntacyo, narayiteye. Reka nzamwirerera. Mubere se mubere nyina. Ibyo rero reka tubirangiriza aho, biranahagije wimvugisha. Mvira mu nzu. Jaria nyumva neza. Nyumva kuru. Naje hano ntushe. Naje hano nicishije bugufi. Nje nkubwira ko umwana namwemeye. None utangiye kunzaniraho stori z'ubucucu. None reka nkubwire ndisubiye. Umwana si uwanjye wa gicucu. Ariko Kadeni, yewe ndatunguwe, ndanumiwe. Ubundi se, wari uzanywe n'akeza cyangwa n'akabi? Ubwo se wari uje umbwira gutyo ngo mpite nizera ko wabyakiriye? Cyangwa uhuye n'umuntu wakuzamo amagambo? Ahubwo ibitekerezo bizima ubyakira mu kanya gato, ariko kuko udafite ubushobozi bwo kubigumana utangiye kwivugisha ibyo ngibyo. Va hano soka. Yewe, ndimo ndakwitegereza. N'ubundi nabibonaga. Nabibonaga ko utaritegura kwitwa papa. Nta mwana rero ndi koko. Ariko nturi umwana mu gihagararo, uri umwana mu mutwe. Ndakugahe. Va hano ugende Kadeni, sinshaka gusubizanya nawe. Ahangaha ndiyizi. Nibyo ndi gucamo ndabizi. Genda. Imana izamfasha umwana wanjye ntazatekereze nkawe. Wenda byibuze azatekereze nk'impanga yawe. Ahubwo umukobwa uzicanganya. Akakuka mu maboko, agendeye ku bikabyo byawe uko ugaragara inyuma. Yewe, azicuse. Imana izamubabarire. Reka. Byari iwo ngo ukuru. Yari amaze kubona ko Kadeni atavamo papa cyangwa dati. Ataba umuntu w'umugabo rwose. Garajabiriye cyane. Kandi wa mugani menya wawe tipe bajabiriye. Kadeni nawe yagize umushinya ava aho ngaho. Tu. Aba bimutera stress ashaka. Aracyashaka kwiryohereza. Yasohotse yiciraguraho arahira ko atazagaruka kuri urwo rugo. Yewe. Jaria akiri aho ngaho iwe. Yisiciraho muri salo atarajya mu cyumba. Atangira kurira rero. Ararira. Ngo yari yakandagiye. Umukozi we ngo ni Zuri yari ahageze. Atangira kumwinginga. Aramutetesha ngo yikomeze kurira. Bosi, icecekere. Icecekere bosi wanjye. Hari umunsi ibi byose uzabyibagirwa. Wisekere. Yewe, sheri wawe agira amahane. Ntabwo ari sheri wanjye Zuri, ntabwo ari sheri wanjye. Bariya babita ba ex. Ntazi no gutetesha na gato, no kwinginga, no guca bugufi. Ikigaragara mu mutima we nta gahunda yo kwemera umwana afite. Njye nzi ko ikimuzanye wenda aje kugusaba imbabazi, wenda ko yabitekerejeho, agashyira amatariki ku murongo. Yewe, nzi ko iri bugutetesha iyo mukongera mukishima mugaseka nka kera. Nzi ko iyo uyu munsi atari njye ndi buteke nijoro ari wowe ugiye kumutekera tukabirya.
kuntu teka ibiryo biryoshye icecekere yewe wagira ngo ikintu cyamutiye muri iminsi baramurose mbere zo kwezagera umwana mwiza yatuzaniraga n'imano nanjye kanzanira shabyihorere umuhungu w'igicucu yari guterita mu minsi ya mbere arabyibagirwa byose n'abakobwa twahura ubu nabagira inama umuhungu mwiza usuhuzana ibikabyo byinshi mu minsi ya mbere ahubwo ni ugumo kari mu gahusa ntagushukishe ngo iminsi mikuru ngo n'amapati ngo n'impano ahubwo ukumva ibyo avuga ari ibintu birambye naho uriya we yari iby'amapati gusa n'impano niho yari ashingiye none aranyiyeretse bose icecekere urimo uribabariza ubusurira buriya n'imico yabona agiye mu birori wikomeza kwibabaza rero cyangwa yabonye undi umukozi wenyine yakomeje kumutetesha aramuhoza aho zakura mureke nagutesha umutwe nagaruka hano sinzongera kumufungurira sibyo bose yego ntuzamufungurire jere nyine agakomeza kurira urakoze zuri urakoze kumba hafi reka njye mu cyumba nuhisha uhita umbwira unzanire uraza dusangire mu cyumba nurangiza kandi nukora akazi kenshi wiruhukire ibindi uzabikoresha sibyo yego bosi zuri guhera uyu munsi ntuzongere kunyita bosi unyita sista sibyo jariya amaze kuvuga ibyo yagiye mu cyumba ku ruhande rwa Emmanuela na Aiden ibiryo byari byahiye biri guhumura gute aha hari abantu bazi guteka bicaye muri salo batangira kubikubita ngo babihereza bigishyushye nyine ngo niyo mategeko y'abacifu shiri wanjye umugore wanjye w'ejo hazaza sha nzi guhitamo uzi guteka pe Emmanuela yumvishe iryo jambo umugore wanjye hazaza yatangiye guseka yewe ntago nkubeshye uzi ko kuva tumenyanye nta ushobora kwikangana ku nzu n'umukobwa buretse wowe gusa basoje kurya amasaha yo kuryama yarageze byari ngombwa ko baryama ngo bagategereze ejo kandi ni yavuye kwa jariya yagiyewe ari mu modoka aganiwe iwabo nyine yatangiye kwivugisha ihindeye kurya kunesha umutwe izaniza ibibazo uyu azatuma ntikorera gahunda zanjye azajya mpagarara hejuru anesha umwanya anesha umutwe ibi nibyo nashaka noneho na mama nabimenya na Aiden akabimenya ntago nzabasinzirana oya uriya mukobwa ntagomba kubyara neza sinshaka kuri uwo mwana azavuka amahoro reka nshuti uneze amatwi umugome nuko atangira ari gushyira ibintu ku murongo bikarangira bikoze none ngomba kugira icyo nkora uriya mwana ntagomba kuvuka iriya ndigomba kuvamo bitari ibyo nta mahoro nzagira ntago nzabahumekana sinzongera no kwisanzura wapi nyuma byarangiye ageze iwabo ku gipangu umuzamu aramufungurije ageze mu nzu atangira guhamagara Aiden yarahamagaye cyane arahamagara we yaribazaga Aiden ko nagiye nkamusiga yagiye ku cyumba cye kugira ngo arebe ko yaryamye ngo wenda yararanye nawe mu bebi yari yazanye ngo nishiriwe mushye ngo yitwa Benita akoze ku rugi rwa Aiden yasanze urugi rudadiye yahise yemeza ko Grand Frere we impanga ye Aiden ubwita hari nyine yagiye mu cyumba cye yinaga ku gitanda nyuma ibitotsi byaje kumutwara araryama nyuma yuko acatinze n'ababebi bagiye bahura nyine abafite muri telefone ijoro ryaciyeho birangira bukeye Aiden na Shirewe Manura bariteguye kugira ngo bajye mu kazi bavuye aho nyuma yuko biteguye kugira ngo bagende bajye muri iyo modoka nyine ya Aiden baragenda bacaho kandi nawe yari kanze ahita ava mu bitotsi yari yararanye n'imyenda ajya muri dushe nyuma y'akanya nawe yagaragaye ava mu gipangu cyabo agiye ku kazi yari yiteguye inyuma yageze ku kazi ke ari kuva mu modoka akubitana na Jariya nawe yavuga mu modoka ye agiye muri ofisiye Jariya iryo ryarijwi rya Kadeni arimo guhamagara kuru reka Jariya yabonye ko urimo kumuhamagara ari Kadeni yamuciye amasi akomeza urugendo agana kuri ofisiye Kadeni abonye kuru amuciye amasi yaragiye amusanga muri ofisiye mu gihe rero Jariya akirimo kwitegura yisuganya muri ofisiye yatunguwe no kubona Kadeni yahasesekaye se w'umukobwa we ako ni gasuzuguro nyabubake usigaye ufite genda guhamagara ukanca amazi ubwo se wibagiye ko ndi bosi wawe ariko Kadeni uramurikirana umurikirano nshaka iki ubuzima bwanjye waburetse ubundi urashaka iki urashaka kugera ku kisi ushaka kugera ku kiwa muhungu imico yawe ngiye itangiye kundambira uranyumva neza Kadeni reka nkwisabe ndakwisabye ndekera ubuzima sinshaka kunkurikirana murikirana mu biki Jerry yari yibagiwe ko ari no kuri ofisi zabo yewe niyo mpamvu abantu benshi banga ibyo gukundanira mu kazi menya bitera stress cyangwa ngo gukundana n'umuturanyi nabyo ngo ni stress bimwe abahanzi biririmbisha ngo sweet neighbor reka nibo bazi ibyihishe inyuma abahanzi nabo ngo baririmba urukundo ntarwo bagire
mujye mubitondera. Ngiwo warugira ngo King James bafite abana nk'abane. Ese reka nkubaze ikibazo. Nakubwiye ko ngishaka kuvugana nawe. Nindi se kubwiye ko ngukeneye. Urabyumva neza? Singukeneye. None niba utanyere, ubu ntesha umutwe by'iki? Uranisha umutwe mu biki ariko Kadeni? Ndakubaha cyane. Ikinesha umutwe? Ikigana n'isesemi n'imico yawe. Mvira mu rufisi. Kandi uwo mukobwa ushatse warekeraho ibyo bintu byo kwiryagagura. Ngiye wigize mbona nirya? Wigize mbona ryari mwiryaho? Mwiryaho se mu biki? Ko umuntu hirya ku muntu afite abona afite gufite agaciro. Ufite akahe gaciro nakwiryaho? Hari abantu nakwiryaho ariko si wowe. Mwiryaho se kugira ngo bitagende bite? Binze n'izihe nyungu se? Uri umusore utisobanukiwe na gake. Uri gukinisha abana b'abakobwa gusa. Uburara nibwo washyize imbere. Buri kintu cyose cy'ubugoryi uragikora. Ikintu cyo cyose cy'abashenzi uragikora. Abasore babaswa. Ibyo bakora byose urabikora. Jerry njye urimo urashaka kuntuka. Ngo utukire iki? Ko muri ko kubwiza ukuri. Hari itandukaniro hagati y'igitutsi no kubwiza ukuri. Nibyo. Igitutsi kirababaza ariko n'ukuri kurababaza. Ntabwo uri kubabazwa n'ibitutsi. Murababazwa n'ukuri ndimo kukubwira. Uranyumva neza Kaden? Urinjije nta nubwo isobanukiwe. Sinzi niba nanakwita n'umuntu. Umeze nk'ikinyamaswa. Atari n'inyamaswa izo borora mu rugo. Itungo. Inyamaswa z'inkazi. Iyo umuntu yibeshye akayorora. Nka ba bandi ujya ubona ngo urimo ararorora ingwe ngo cyangwa igisamugo cy'umukara. Ashobora kubyuka agasanga cyamuriye. Nawe nuko. Niryo kosa nakoze. Ubu ndimo ndabibona. Ibyo nari narikururiye. Nibyibi. Reba ukuntu uri kundeba. Reba. Kandi agukubita. Ngaho nkubita. Nkubita niba ubona niba kuvuga ibintu bitari byo. Reka nanongere mbisubiremo. Kadeni ntabwo bisobanukiwe. Kadeni umujinya waramuriye. Azamura urushyi kugira ngo ahite arumukubita. Bitunguranye bumva umuntu uvugiye inyuma y'urugi. Yari nyakubahwa MT w'iyo kampani. Ise wa Kadeni yasizeho nyine ngo ari n'inshuti ye. Ariko kandi twibuka ko yari na papa wa Benigne. Kadeni, se niwe urimo hano? Nari nagize ngo n'undi muntu. Yego nyakubahwa. Yego MT, reka njye muri ofisi yanjye. Kadeni yavuyeho. Asiga Jaria n'uwo mugabo ngo ni nyakubahwa. Byabaye ngombwa ko asohoka kuko byari bimunaniye. Ariko ngo ari yabiteguye. Ngo biramubabaje kuba atakubise urwo rushyi ngo ukuru. Jaria rero yasigaranye n'uwo nyakubahwa nyine MD bakomeza kuvugana ibijyanye n'akazi. Jaria, nje kukubwira uyu munsi urajya kuri kampani ya mama wa Jux na Jackson. Harimo puro za kampani yacu ziriyo. Urugendo uzifate unabasobanurire. Niyo mpamvu ari ugiyeyo kugira ngo ubashe kuri banzu zirebemo ubasobanurire ibitari ku murongo n'ibindi bakongeramo n'ibindi natwe tukirimo gukora. Urasanga umukobwa wanjye yitwa Benigne niwe wasigaririyeho mama wabo ubu yagiye hanze. Aragwiza izo mpapuro ubanze umusobanurire neza. Yego nyakubahwa MD, nabyumvishe ariko hari ikintu nenda kukubwira. MD, ni ukuri nyakubahwa, ndabona ko umwanzuro nkwiye gufata ariho. Umwanzuro wowe? Ngiye kureka akazi muri ino kampani. Nkeneye kuruhuka. Jaria, urashaka kureka akazi se kubigiye mpamvu? Ese impamvu ni iyihe? None se wowe na Kadeni ntabwo mwumvikana? Naje hano numva mumeze nk'abari gusubizanya nabi cyane. Nkeneye wowe n'undi muntu waje muri ofisi yawe. Ese ikibazo ni ikihe? Nta kibazo gihari nyakubahaye MT. Nabonye ko ari ngombwa kundeka akazi. Ndashaka kuruhuka. Oya Jaria. Ntabwo iyo myanzuro wafashe nayemera. Ubwo usure ubona wabudusize. Ikindi gihe umenye ko uburyo uri nk'umwana wanjye. Uri nk'umukobwa wanjye. Turagukeneye, ugomba gukomeza ugakorana natwe. Ntabwo nyakubahwa Kamanzi yaba yaradusize gutya ngo ibintu bitunanire kandi uri mu bantu twemeraga rwose. Reka tuza muri iyi kampani tubigezeho byakagese. Kandi ndizera ko inyungu nawe uyibona. Si byo se? Uyu mwana Jaria. Nini si uyobewe kuri umukozi mwiza hano muri iyi kampani. Ubushobozi ufite kandi ni bwinshi rwose. Komeza ukorana natwe rwose. Oya, nunabitekerezeho. Ugomba gukorana natwe. Nuko, Jaria yarazamuye umutwe w'umanura, ubonye ko ubuhango ni MD, avonga muri ofisi ye. Mu mutwe wa Jaria, uwo arimo arabona ko akwiye kureka ako kazi. Ngo ni stress. Ngo ni gutaza mu stress asi. Ngo ni yakomeje gukorana na Kaden. Ngo akoranye na se ntiyakorana nawe. Yafashe ishakoshi ye, afata n'imfunguzo z'imodoka ye. Agenda agana kuri za ofisi za mama wa Jux na Jackson. Aha niho Emmanuel akorera, niho Benigne akorera. Nyakubahwa MD avuye muri ofisi ya Kuru yaragiye direct agana aho ofisi ya Kadeni iherereye. Iyo nyiri kampani nyine.
Ehi, nyakubahe muti, urakaza neza. Urakoze cyane Kadene. Kadene rero ikinzanye hano muri office yawe hari ikintu nshaka ko tuhita tuvuganaho. Yego ndabumva. Nta kibazo wamwambwira. Kadene, urabizi ko urupfu rwa papa rwadutunguye. Yagiye muri douche muri baignoire avuye muri sport idapfa. Ariko rero mbere yuko yitaba Imana twaraganiraga cyane. Yari yarabanshinze. Ngo agize nk'ikibazo icyo ari cyo cyose agira ngo rero abiketse. Ngo nzahamubere. Wowe n'umuvandimwe wawe Aiden ngo nzabafate nk'abana banjye. Ibyo bivuze ko rero muramutse munakoze n'amakosa mfite uburenganzira n'ubushobozi bwo kuba nabashyisubiza ku murongo kugira ngo azabone ko yasize intwari yasize inshuti nziza. Nanjye urwego ndiho nakagiye nkatangira ibikorwa byanjye ariko byibuze ndagira ngo hagire ibisigara ku murongo ngira ngo ibyo urabibona. Kandi sha ugomba gutangira kwiga kuba umugabo. Iyi kampani twese turabizi ko ari kampani yawe, niwe bayiraze ikuri mu maboko, turanakubaha. Niyo mpamvu ari wowe tuzana impapuro zanyuma ukareba ukaba wanasinyaho. Ariko hari icyo bidasobanuye. Ibi ni bisobanuye ko abandi bakozi wasanzemo hano watangira kubazengereza ukabakorera ibintu bimeze nk'aho wabafashe nk'abasha cyangwa nk'abacakara. Mu kanya kashize naganiriye n'uriya mukobwa twese turamwubaha, uriya Jaria. Icyanyubiye Jaria nta gahunda yo kureka akazi rwose vuba yari afite, ariko ngo arashaka kuhitareka akazi. Ikindi kandi nagize kuri ofisi ye nsanga murimo gusubizanya kandi mu buryo butari bwiza. Ese wambwira impamvu urimo kumukorera ibintu nka biriya? Nicyo mukoreye rero ahubwo kirimo gutuma ashaka kureka akazi none mu buryo butunguranye nka gutya. Uriya mukobwa urabizi ni umukozi mwiza cyane. Mwiza cyane Karine, ni umukozi mwiza cyane pe. Ibyo nawe urabizi. Kuki wananirwa kumwubaha nk'uko abandi bose wakabubashye? Ese wari bwagere kuri ofisi y'impanga yawe ngo urebe ukuntu yubaha n'abakora amasuku? Wari bwagere ngo urebe organization ukuntu iri ku murongo? MD waho rwose arambwira ngo ni imfura ye, ngo ni Imana y'i Rwanda. Wowe kuki utashaka kuba nkawe? Birashoboka ko wowe wenda mutakumvikana bibaho, ariko wowe ugomba kwicisha bugufi nka nyirakazi bakagukorera. Ikindi kandi uriya ni umwana w'umukobwa, bara ni inzabyo zoroshye. Kuba inzabyo zoroshye ntibivuze ko atari umukozi atari n'umuhanga, ariko uriya ntimwajya mu mitsi, ntimwaterurana. Umurusha imbaraga, uri umuhungu, nta mpamvu rero gushwana nawe. Ubu sinzovu yarwana n'ihene. Icyo ugomba kumenya, iyi ni kampani yawe, ariko mu bantu bayizanira inyungu nyinshi cyane uriya mukobwa arimo. Uzi inyungu yinjije igihe ari hanze? Kuki tutese tumugira ngo ahite agaruka? Twarabiretse ngo akavaringe. Ni umuhanga cyane, azi gushaka amasoko, azi gukurura abashoramari. Ubwe buriya muri ofisi ajya kuri interineti tukabonanyizanya abashoramari b'ibigugu. B'ibigugu bakaza bakuba, kampani yawe igakomera. Umukozi umwe urakeka ko bapfa kumubona? Uriya ndakubwiza ukuri, anashinze ofisi mu minsi mike yaba yateye imbere, ariko arimo aragukorera. Kuki utabiha agaciro? Utareba kure, ndakeka ko ari umuvandimwe wawe. Uwo yaba yabibonye kare yajya muramukisha n'amaboko abiri. Sinzi niba ikintu ndi gushaka kukubwira urimo kucyumva neza Kadene. Sinzi niba urimo gukurura ishusho kanyumva ukishyira mu mwanya wanjye ukumva nk'ibyo ndi kubona. Ntabwo wagasubijanije nawe, ahubwo wamuramukisha amaboko abiri nk'umuntu w'umuhanga niko abigenza. Ntukabone umuntu ngo kuko uri kumurusha titiri uyu munsi, njye ubanza urebe ibyo ari gukora, urebe urwego abikoramo, ubundi wicishe bugufi. Ndakubwiza ukuri inshuti neza amatwi, aka kantu yari kumubwira niko. Kadene gahura nawe mugira inama nuko afite umutwe ufunze, igitwa gikomeye. Reka twikomerese. Ibiganiro byari bikomeje ubona Kadene yatuje. Kadene isarumva kiretse ibirabizwa bye bitagarutse, nibwo uhita ubona ko ibyo wamubwiye ntacyo byari bivuze. Steve we yarumiwe. Jaria yagaragaye ageze kuri za ofisi za mama wa Jux na Jax, aparika muri parikingi, atera intambwe iriya mbere inkweto ndende, yambaye kostimu, ipantaro n'ikoti bimubereye cyane. Muri ako kanya Emmanuel nawe yasohokaga muri ofisi ye akubitana na Jaria mu nzira. Twibuke ko Jaria yari yoherejwe na nyakubahwa MD. Aha ngaho niho Emmanuel akorera. Sorry, amakuru yawe? Amakuru ni meza, ni karibu. Murakoze, ngiye ndi umwe mu bakozi ba kampani ya Kadene. Nje hano nshaka guhura n'umuntu bita Benigne. Ushobora kunyobora ukanyereka ofisi iyaherere? Emmanuel yarikanzeho gato yumvishe umukobwa n'ibisobanuro atanze. Nta kibazo, Benigne yavuye hano hashize umwanya agiye,
aragaruka mu kanya karibuze buriya bitaramutse bikugoye ushobora kuzuka wiyicariye muri ofisi yanjye araza hagusanga ubujyariya yarikirishe asurerana na Emmanuela bajya muri ofisi ya Emmanuela bamuha intebe yicara neza aha ibyo ajyariye se ntitubizi ibijya mbere kuri ubu parufe Emmanuela yateye ku myenda ye ni na parufe ya Aiden yiteye iyo parufe yatangiye gutuma kuri yumva amerewe nabi kuri yatangiye kumva atangiye kumukorwa agira iseseme amera nk'umuntu ushaka kugarura nyine Jerry yasohotse yihuta yiruka agana hanze agana ku matoyileti nyine Emmanuel aje amukurikiye azana n'amazi ye asohokana n'akaboro ke keza cyane k'amazi yo kunywa aragenda agasuka amazi nyine akayinjiza muri ofisi ye yo kunywa aragasohokana aza amukurikiye amusanga kuri hand wash amuhereza y'amazi yari amaze gukaraba nyine yo hand wash aramuhanga yinyunyuguzi biba ngombwa ko Emmanuel atangira guhanagura aho ngaho kuri iyo hand wash nyine yari amaze kuyandusa yewe Jaria yavuye aho ngaho asubira muri ya ofisi aho yari yicaye Emmanuel nawe agaruka muri ofisi ye si tumeze ute ugize iki kibazo kwisumirirwa nabi se bitunguranye urarwaye sorry ni situation ndimo ntabwo ndwaye iyo parfum witeye ntabwo ihuje na situation ndimo ngiyewe yenda twite oh felicitations kandi sorry sorry kabisa natumye umererwa nabi uri kwicara muri koridoro uri kwicara muri waiting area yewe none se iyo usaba umukoresha wawe uruhushya akaguha akaruhuko nk'iminsi mike ukaba utuje mu rugo ukabyara gusa nubona ukuntu umerewe nta kibazo sister njye nijya wahisemo kujya njya ku kazi nta kindi ngomba kujyayo aha papa w'uyu mwana ntwite se ko ari bosi wanjye uravuze ngo papa w'umwana utwite ngo ni bosi wawe ah Emmanuel byabaye nk'ibimucanga ko yarahuje amakuru impamvu se Emmanuel amwicaje muri ofisi iwe ye kugira ngo Emmanuel ni umuswa yirumvisha avuga abantu agira ngo wenda hariya inkuru yahakura nyine yarakuye inkuru aho bwitoroshye nka bimwe cyo by'abanyamakuru ngiye umuntu yari yimbwa ngo iyo ni inkuru ngo ariko imbwa yari y'umuntu ngo iyo si inkuru nkinda ngo kandeni ngiyo nda ni ya bosi wawe yego Emmanuel yashatse kumubaza nyine ariko abinyujije ku ruhande yagomba kumenya buryo ikijya mbere ariko ibibazo yabazaga byari ibibazo binyuze ku ruhande ku buryo Jari yatamenya ko Emmanuel aziranye na Kaden cyangwa hari ubusabane bigeze kugirana ehe none se sister umbuso wese ubwo murakundana murikundanira ariko aha niba abasore bazo mu minsi ya mbere kwemerera buri kimwe cyose agushukisha impano n'ibirori n'amaniversaire adashira n'amatrip n'amavocation ariko njyewe namaze kubona ko nta gisobanuro afite ku buzima bwanjye gute se sister wanjye yewe ndabona nawe utari umwana uri umukobwa mugenzi wanjye kandi inshuti iva ku nzira ndabizi ko uzi igisobanuro cy'urukundo ndanabizi ko ugomba guha agaciro uguha agaciro niba kandi uri mu rukundo reka ngusabe jya ubanza wige ku musore mu gihe gukundana urebe iminsi ye ya mbere urebe ibyo avuga urebe n'ejo he hazaza ukahategura utitaye ku byo afite kuko ibintu bishobora kuza cyangwa bakabigusuzuguriramo yego nibyo hari ababa bararenze uruhumbero ariko bakaba badafite umuco ikindi kandi urukundo ni ukuzuzanya nawe wazanye ibitekerezo kandi mukagira ku byo mwakagezeho ngiye kubikubwira ni inkuru ndende cyane sinavaho nawe ntiwakora akazi nubwo ntegereje Benigne ngewe nisanze nabaye umukobwa udafite amahirwe yo gukundwa cyangwa guhuza n'uwo nari nakunze bose wanjye uwo nguwo yitwa Kaden tumaze igihe kirekire cyane dukundana mu buzima bwanjye bwose ni nabonye ko nabonye umusore nifuzaga ufite igihagararo ufite umwihariko mu minsi ya mbere sha yanyitagaho cyane yamaga agaciro cyane nkumva ni mu ijuru rito byarangiye muha urukundo rwanjye agasekera agapfundura twarabikurikiranye turanaryoherwa rwose ngewe rero naratunguwe sinzi icyatumye Aiden ahinduka mu kanya nk'ako guhumbya gutya mbere nabona agafite imico myiza ariko rero yaramishe ibintu byinshi azi kwishyira cyane ngewe nari hanze y'igihugu mpamara iminsi njya njyayo ubundi nkagaruka vuba twavuganaga neza urukundo akaruma kama n'umwanya urukundo rwacu rwari rucyuzuye rwose rugihari ejo bundi rero nibwo nageze i Kigali nari nzanye ibintu byinshi bijyanye na kampani ye n'ibindi bigomba gusohoka n'ibyinjira ariko wabura gato ngo ngaruke navumbuye ko yanteye inda icyantunguye rero kikanera umujinya n'agahinda kikanambabaza cyane kikancumita mu mutima nigihe namusobanuraga ko ntwite sinari ko yampa ibisubizo nk'ibyo sinari nzi ko nta kinyabupfura agira yampa ibisubizo ntateganyaga yaranyihakanye arambwira ngo si we wenyine utera inda ngo nzajye gushakisha ngo si we w'umwana
Sha mushuti wanje nkubwije ukuri. Nta wundi musore ndaryamana nawe. Kuva menyanye na Kaden. Kuko rwose yaranshimishaga nkumva ndanezerewe. Nakine ari kuba nje gushaka handi rero. Numvaga nanamubikira rwose. Si nkubeshya. Uri nk'umuvandimwe ubu ngubu. Nyuma yo kurambwiye ko iyo nda ngitamureba. Yewe, nise mwanga cyane. Njyewe ijana ku ijana ndizera ko uyu mwana ari uwe. Nta n'undi musore nzi cyangwa umugabo nyuma yo kumenyanya nawe. Kuko rero yamaze kwirahira akavuga ko atari umwana we. Nanjye namaze gushyiraho umwanzuro. Nari mu buzima sinzamubabarira. Byambabarije umutima cyane. Kugeza kuri uyu munota rero n'aka kazi nurira ko naje hano. Numva nareka akazi. Muri kampani nkayo murekera wakoranye na se ntiyakorana nawe. Icya mbere nta mahorama. Nta n'agahenge. Buri munsi abura ukuntera isesemi gusa no kunesha umutwe. Yarambwiye ngo sinshake gukomeza kumumenyera. Ariko we burya aba ashaka kunesha umutwe. Nkubwije ukuri sinshaka kumuba hafi ndanamwanga. Simukunda na gake n'ibyo nkeka. Buri gihe nari hanze biragaragara ko yari afite abandi bakobwa. Niyo makuru mfite. Ni umunyabirori cyane ku buryo ntari nzi ko ari kuri urwo rwego. Ameze nk'aba bakobwa bagenzi banjye baba bashaka gukorangana anniversaire buri munsi. Birashoboka ko afite abakobwa benshi cyane baryamana. Oya, uriya ntabwo yangomera mu buzima. Umuntu yari kurenzaho iki yari yacecetse. Ari kumva ibisobanuro, ari gushima Imana. Kuri Kaden, yahise yigurira agacupa mu mutima. Ngo kuba yaranze urukundo rwa Kaden ngo rwose yahisemo n'isi. Ngo namwe mu mahitamo meza yakoze mu buzima. Yabonye ko iby'uyu mukobwa ahuye nabyo, nawe byakamubayeho. Ariko yareba uwo mukobwa akabona aritwaye. Akabona n'umukobwa ngo ujya hanze. Akabona ko uwo mukobwa naba nawe afite amafaranga. Uyo bimubaho na nyina arwaye, bikamubaho ari kwisuganya. Ari gushakisha ubuzima arimo guforoma no gufunda. Byagenda bite? Yewe, mujye mwitonda bashiki bacu. Ariko natwe abatipe tujye tumenya gufata imyanzuro mizima. Nta mpamvu yo kwiyandarika nka Kaden. Wapi? Kaden se bya bihekane bitatu byose kabikora. Agataba, agatama n'agaki. N'agaturo. Nuko, nyuma yaho, hanze humvikanye ijwi rya Benigne. Benigne yaragarutse sinzi ngibyo yaravuye mu by'akazi. Kampani zabo ni kampani zihinda cyane. Ujye kumva ngo yagiye kuri ambasade, ngo yagiye, ngo hehe. Yewe. Ise na nyina wa Aiden na Kaden bari baraforumye ibintu mpuzamahanga mbega. Muri ako kanya rwose Manuel yari arimo gushima Imana. Ngo Imana yarakoze, Imana yamurinze Kaden. Ariko nyine ikintu nibaza, ubu umuntu ubute nka Kaden abazi ko abangamira abandi bantu cyangwa we yumva ari mukuri. Aha. Bite? Daddy yarampamagaye kuri telefone ambwira ko nguri buze ngo ushaka ko tubonana. Waza muri ofisi yanjye tukaba ariho tuganirira. Tukene ngo ibyo bintu uri bufate nawe nyereke ibyo uzanye. Benigne yavuze atyo arimo kubwira Jari. Muri ako kanya Manuela we yari yicecekeye ari gutekereza ibyabaye. Ibyo yiyumviye nyine ariko arimo no gushima Imana. Ikindi kandi yagombaga guceceka kuko kugera kuri aka kanya we na Benigne ni abanzi ntibahuza. Bahora barebana ikijisho nyine. Yewe gukorana n'abantu nk'aba nabo byo bibamenya biba bigoye. Waba uri ugendera kure n'ugendera hafi. Ha, Benigne isaroroshye yarebye ikijisho Manuela atitaye ko hari n'umushyitsi. Kuri nawe yarumiwe yibaza impamvu Benigne arimo kureba mugenzi we gutyo. Abona ari agakobwa kareba nabi nyine. Ariko arakazi n'akana ko bita nyakubahwa nyine ngo niye muti. Nako si akana n'umukobwa we. Hari umwana se gukura kwa se? Ise bavuga ngo ni akana keda. Namenye ko ari ishyano ribi. We yarabyirengagije cyari yasohokana na Benigne basohoka muri ofisi ya Manuela bagana muri ofisi ya Benigne. Imanura yagumye muri ibyo bitekerezo by'ayo magambo, amagambo Jerry yari amaze kumubwira nyine. Rega nshuti nteza amatwi nabo babitinda, uzi nk'umuntu akubwira ati hahaha niyo wibeshye ukahaca. Ati ibyo uri guhura nabyo ngibi dore ibyo abandi bahuriye nabyo. Aha, wafata umwanya wo kuhatekereza no gushima Imana yatumye utafata umwanzuro wo kuhanyura. Imana ijye iturinda ibitari byiza, ibyigize ku ruhande yashwi, iturinde inzira nk'izo. Nibyo, Imanura yari afitiye impuhwe cyane Jerry. Nuko Emmanuel avumbura ko urukundo impanga nkuru ifite ariwe Aiden ari urukundo ruhabanye cyane n'urukundo impanga ntoya ifite ariyo Kaden. Itesha mutwe itera sesemi yarongeye ashima Imana yamuhuje na Aiden akaba ari nawe yahisemo. Yewe ngiye bari bahuje ngo akaba arimo kurira buri munsi. Yaragurutse kugira ngo abe ari hafi azi gucungira hafi ku muryango wa Benigne Jerry yanasohoka ngo aze kumubona. Oya, bari bakiri muri ofisi bakirimo kuganira yaratarasohoka. Nyuma y'akanya Emmanuel acungiye hafi, ubu ngo ni kuri nyine yasohotse muri ofisi ya Benigne. Yari agiye gusohoka agana ku modoka yaho yayiparitse muri parikingi. Emmanuel arabirabutswe yahise asubira kuri iyo meza ya computer office ye.
afata telefone ye asohoka yihuta. Emmanuel aramukurikiye, yamaze kwinjira mu modoka. Sister wanjye, Jari yahindukiye abona na Emmanuel. Se ni wowe? Sha, nibagiwe kugusezera. Urumva umeze neza se? Ntabwo ngiye kugira icya kibazo. Yego sha, nanjye nibagiwe kugusezera, mubwire ko ngiye, akazi kaba katubanye kenshi. Ariko nari nzi ko wenda ashobora kuzagaruka hano mu buryo umwe cyangwa ubundi. Yego, sinakubwiye ko nitwa, ngiye nitwa Emmanuel. Nashimishijwe n'ukuntu twiganiriye disukirekura. Nabo nyiri umukobwa yiturije. Ese we, ubu tugaranye nimero, ukanyera nimero yawe. Byashoboka tukazongera tukavugana. Nibyo gusa, sha nta kibazo. Nimero yo ndayiguha, niba ugiye no kukubwira. Ngiye nitwa Jariye. Yamubwiye amazina ye. Banyita Kuro. Hamuha nimero ye, ahita yifurashinga nyine aribipa. Yewe, urakaza neza. Nuza hano ushaje insuhuza. Nubona akanya ujye uzanye umwizwe suhurize. Ikindi kandi reka nkugire inama. Uwo mutipe, uwo mugabo, kuba yanze umwana, ntibizatume nawe utekereza nabi ngo bakange uwo mwana. Uzitonde rwose wibyarire neza, Imana iguhe umugisha. Gusa ukuntu uwo mwana azajya agushimisha, uzanibagirwa ibyo byasaze ajya gukundira umwana. Ku byonyine n'uwo muhungu rero, inama nakugira, umugendere kure. Umwihorere rwose, umwirengagize ugire nk'aho utamugize unahura nawe. Ikindi kandi ukeneye nk'ubufasha bw'umuntu mwakiganirira, uzambwire. Nzaba mpari, nzakuba hafi, si ibyo? Urakoze cyane Emmanuel, reka ngende, reka ngende akazi ni kenshi, ubwo tuzavugana. Inshuti neza amatwi, hari abantu bazi kwishakira inshuti. Yewe, hari n'abantu bahura bagahita bahuza da. Nkanjye nawe, ubu se ntituri inshuti, ntituri kwiganirira. Uzanyandikire comment umbwire niba tutari inshuti. Ngenzi ko turi inshuti, kandi turabemera. Tubakunda mu mabara yose mbega. Ubushuti bwabo babiri rero bwari butangiriye aho ngaho mbega. Emmanuel n'uwo ngo ni Jariye. Jariye imodoka ye hasi ikiboko, acaho. Nyuma y'urwo rugendo yageze ku kazi ke, kuri kampani ya Kaden. Hari muri ofisiye, atungurwa n'uko umuryango ufunguye mu kajagari kenshi, mu kavuyo. Urumva se ari nde wari winjiye, wowe ko nawe umumenye, ni Kaden. Wagarutse? Yego nagarutse, urashaka iki? Hanyuma, kuki winjira udakomanze? Winjira muri ofisi yanjye mu kavuyo gute? Ese ntabwo uzi na situasiyo ndimo? Byibuze ngo bihe agaciro. Ese ubwo icyo ni ikinyabupfura nyabaki? Gisindiye bangaha ni kampani yawe. Ariko ugomba no kutwubaha. Kubaha ntabwo bisaba amafaranga. Ni ibintu umuntu atekereza akabiha agaciro. Nizere ko kandi ubyumva neza. Umva wowe Jariye, nyumva. Banza unyumve neza. Iyi ni kampani yanjye. Nzinjira aho nshatse mu gihe nshaka. Isaha iyo ari yo yose ku munota uri wose numva nshaka kwinjira aho ariho hose hano. Ugiye kubanza unsubize ibibazo ngiye kukubaza ahubwo. Wikita ngo namwivugisha amagambo menshi. Nyakubahwa y'umudi wagiye kumubwira ibiki? Mubwira ibiki bijyanye n'iki? Wigize nk'aho utabyibizi rero, wabyibagiwe. Niko bimeze? Wabivugaga se utabasha kubisubiramo? Wagiye kumubwira ko ngo ugiye kureka akazi. Kandi nari nabigusobanuriye, nkubwira ko y'umudi atatumureka akazi. Turabizi ko twese hano ukenewe. Njye nigeze ngutuma rero ngo ujye kumubwira ko ushaka kureka akazi. Nigeze mbikwemerera. Ubinyemerera? Ubintuma gute se? Ibyo se kari uburenganzira bwanjye n'ubushake bwanjye? Nigeze nza kubikugishaho inama? Ikintu agiye kumbwira ko nagishaka gukorera hano? Ibyo birakurebaho iki? Urabintegeka se aho nakorera naho ntakorera? Cyangwa mbona hano ukeka ko nabura akazi ahandi? Ngewe? Shaka urwego ndiwe ntabwo nabura akazi ahandi. Nshobora no kubanza nkaruhuka, nkabanza nkashyira ibintu ku murongo. Kandi impamvu itumye mva aha nta yindi, ni ukubera wowe. Hano ndabizi ibintu byinshi tumaze kuhubaka. Ariko kubera wowe. Aha, nshuti neza amatwi. Gukora abantu ntibaba byoroshye. Bisaba kwitekerezaho isaha n'isaha. Ukamenya aho ugana n'ibyo urimo. Ukanisobanukirwa. Ugafata umwanzuro wo gukora utuje. Kandi niba utumye njye kureka akazi hano, umbere iteshamutwe cyane. Ntabwo rero najya ntumutwe, ntekereza ibyo wakoze, ngo ntekereze n'ibyo urimo kunkorera. Ndinde mbura amahoro kubera wowe kubera iki? Indawa yarayanze. Nurengiza na buri munsi ukomeze kubiteshamutwe. Mu buhe buryo se? Ese ubwo icyo nshaka ubundi ni iki? Uranshakaho iki wanditse? Hanyuma rero nta burenganzira ufite bwo kumbwira ngo mpitemo amahitamo yawe cyangwa yawe mu bitajyanye n'akazi kawe. Gukomeza gukorera hano cyangwa kutahakorera ni ubushake bwanjye. Ubaye ndetse wo kumbuza guhitamo. Uzi ko n'uyu munsi nahita nandika nkavuga ko akazi nakaretse? Urinda unteshe umutwe kubera iki? Uko nkubonye uzuje kuntera umujinya. Yewe wabona mukuru we ntiyakubona. Ngo ngewe ngo ngutere umujinya? Nicyo bisobanuye? Waziyahuye se cyangwa ukagenda ukamuburuzi? Iyo mijinya ko yahiterekera wa gicucu. Uyu mukobwa w'amaherura. Kadeni, ntabwo ndi amaherura ujya umenya amagambo uvuga n'aho uyavugira. Ndi umuntu yiyubashye. Wowe nta nubwo wisobanukiwe. Komeza unuke, niba ukeka ko nananirwa kugukubitira hano. Ngiye kugusaba utega amatwi neza rero. Unanyumve neza kuko ibi ngiye kukubwira ntazabisubiramo. Ntiwavuze ko unyanga kubera ko wiyonda nayanze?
ubundi byo ntibibirinde bibi kibazo kubera iki ugiye kunyumva neza rero nuko uvuga ko ari nge se w'uwo mwana nibyo reka mbyemere ko ndi se w'uwo mwana ariko siniteguye kwitwa papa vuba bishoboka rero ugomba gukuramo iyonda vuba ndetse bitaneze iki cyumweru uranyumva neza ni umwana wanjye sibyo umwicire mu nda mbere ukavuka mu mujinya mwinshi Jerry yarahagurutse iyo mukubitiye urushyi siri plus aho ngaho ariko reka mwibarize Kaden ubundi uri umuntu cyangwa uri inyamaswa impanga yawe Hayden bajyaga kuyiha uburere bakakubwira ngo usohoke ubundi bimeze bite uri igikoko wowe nturi umuntu Kaden ubaga bahagurugana n'abasore nawe ukajyamo kumva ubucucu uri kunsobanurira ngo nkore iki wange inda nurangiza unshyireho n'agahato ngo nyikuremo wambwiye ngo ndamahero sha niwe mahero ahubwo narabona uva rero nkubwire indi ivamo ivamo kubera iki si yawe ntizavamo umwana nzamubera se mubere nyina narabikubwiye nzamubyara kandi nzamurera kuri umwanzuro nawe ufashe iyo ndigomba kuvamo wabyemera utabyemera igomba kuvamo kandi ntiyavuze atyo yarakaye ahita asohoka Jaria yararushyira aho muri ofisi umujinya yari afite yatangiye kurira aho ngaho muri ofisi nawe warira nshuti neza amatwi Mbega Kaden ukuntu ari mubi Kaden si umuntu ni ikinyamaswa wamubona uhagararanye n'impanga ye yewe Emanuela yasubiye muri ofisi ye nimero ya Jerry yari yayibonye yatangiye kubitekerezaho hanyuma se ibi bintu ko ari ibya famiye ko ari iby'umuryango abibwire Aiden amubwire ko ari umuntu ukeneye ubufasha witwa ngo ni Jerry Akuru umuntu ukwiye kuva muri ibi bibazo muri ubu buretwa bw'umusore Kaden aha muri ayo masaha akiri kumutekereza yewe abakunda nawe amagana n'umutima amenye uterera mu wundi Kaden yahise ahamagara Emanuela kuri telefoni ye ni hamwe umuntu akubwira ngo nindi kugutekereza ngo ntuzapfa vuba byabaye ngombwa ko Emanuela ibyo yatekerezaga babishyize ku ruhande akabanza agafata telefoni ya Aiden akamwitaba nyine urukundo rwe ko wese kuyaguye ahashashe shati ari nka Jaria halo Aiden yego shiri wanjye Emanuela amakurusi akazi karagenda wose meze neza mba nkukumbuye ko byakunaniye se kunyita akazina keza ngo nyita Aidenira shaha washize umwanya munini nkabona ko aciyemo icyuho nyine bikananira kwihangana ntavuganye nawe yego shaha Aiden urakoze rwose ubu nzirikanye uzi ko nanjye binyereka ko nahisemo neza kuba naraguhisemo aha nawe urabizi se erega ndarinzi reka nikine tazatuma nirata da warabibonye ko wahisemo neza kumpitamo ntuhitemo Kaden nabo basore bandi bakwirukagaho Sheri ngende gukunda cyane. Ntago uzababara mari. Bari muri ibyo biganiro, Emmanuel ari muri ofisiye, Jerry nawe ari muri ofisiye, arimo kurira cyane. Yaramaze gushwana na Kaden. Kaden arumbwiye kindi agomba kuyikuramo. Hari abahungu b'ibisimba. Niyo umukobwa azaga kugisha inama ngo Sheri ngo nyikuremo. Cyangwa undi wundi wo ku ruhande, shutu neza amatwi naza kugisha inama. Ngiyinda nyikuremo, ukabyemera ngo uyikuremo. Ni akazi kawe, ibyo uzasubiza Imana simbizi. Yumukira uti Imana niyo yabyemeye uyikuramo kandi nyuma yaho uzishima kandi birangira aje kugushimira ndakubwiza ukuri ariko mbwiye ngo uyikuremo uba umuteje ikibazo ku mutima ikibazo azagumana keretse agiye imbere y'Imana ngo ntacya kitababarirwa ikamubabarira ariko nawe ahora kufata nk'umuntu utaramugira inama nziza mujye munyimenye gutanga ibitekerezo byiza rero ariko wenshi tuneze amatwi ntabwo byakuyobera byo kuyobera bite ukunda ibintu by'ubwenge nk'ibi ntibibaho umuntu ukunda inkuru nk'izo bari umuhanga wapi ntabwo ari nk'abandi bakunda ngo ibya trendinze gusa kwa munyafurika ngo mwihisha mu gitabo ibi ni ibitabo rero biba byanditse nyine audiobook ibi ngibi ushatse wabikoramo n'igitabo ikaba inkuru yanditse mu gitabo ariko birahenda reka twikomereze Emmanuela yararize cyane ararira cyane yarangije azunguza umutwe ahita afata umwanzuro arahaguruka afata isakoshi ye n'utundi tuntu tw'ingenzi twabaga muri ofisi twose yasohotse muri ofisi ari gukura ibintu bye afite n'imfunguzo z'iofisi yafunze iofisi arasohoka yageze ku wundi musore w'ibogari yitwa Reho nawe akorera aho ngaho barakorana nyine Reho ndabizora umwana mwiza reka mwisabire izi mfunguzo ni za ofisi yanjye uraza kuzimeranya kubaha MT nakoze ngo imfunguzo ni izandi umubwire ngo ni za Jari umubwire ngo kuru ngo ahisemo kureka akashi uranyumva rata Reho ndabizi uwo twakoranye n'isi sawa Jari yaciyeho ajya ku modoka ye
umutipe leo ntabwo ari wa tipe bagira ibintu byinshi, yanze kumubaza ibintu byinshi nyine. Yabonye ko afite impamvu ze, kandi nibyo umuntu afite impamvu ze urabanza ukamureka akabishyira ku murongo, kiretse yaje kukugisha inama cyangwa ukabona ko bikenewe. Ibyo rero yacikije imodoka ikubita ikiboko ava aho ngaho rwose, yumvaga yahazinutswe. Urakira n'umuntu wafashe umwanzuro agahitamo gukwitinga, kureka akazi akajya guhangana n'ibyo cyangwa bikagenda bite. Yari yarahiye avuga ngo niyo byagenda gute ngo ntazagaruka gukorera aho ngaho, ngo yarabakore niba atarabakoreye yarasibye, ngo akoranye na Sio Kaden ngo ntiyakorana na Kaden. Imicungire munanishye ngo azarya akagabuye. Umunungu ugize ngo umunungu utegeka buri kimwe cyose se, gukoresha umuntu se bivuze ko no kumutegeka mu buzima busanzwe biba bikwiriye? Ariko abantu bigira bati reka reka. Ariko reka tubitekereze, nk'ubu Kaden wamuha kuyobora isi byagenda gute? Niyo yoboza inkoni y'icyuma? Aha abantu bose abafite mu burenganzira. Ku ruhande rwa Emmanuela na Kaden ikiganiro cyabo cyarakomeje. Emmanuela yanze guhubuka, nta kintu yabwiye Aiden ku byo yari amaze kubwirwa n'umukobwa ngo nijyari yakora. Shiri wanjye turaza kubona na nyine ubwo turasubira hani. Emmanuela kubye fone akomezanya na gahunda ze z'akazi. Kwenye kuba MD amaze gukubitana n'uwo mutipe ngo ni Leo Iboga arukoreraho. Leo yamusobanuriye ibyo undi mukobwa bakoranaga ngo nijyariya yamubwiye ngo aze kubwira nyakubahwa MD. MD mwiriwe? Yego go nzajye. Hari imfunguzo Jariya yampaye, yambwiye ngo ninkubona nzikuzanye ngo nugarukane muri ofisi yawe. Jariya niwe waguhamo imfunguzo zawe? Wese niwe wari ufite izawe za ofisi yawe? Kuki se yaguhaye imfunguzo kandi itegeko rya hano buri wese agira imfunguzo se? Hano ni hedikota, buri wese agomba kwibikira imfunguzo se. Ubwo wagize ikibazo kiba muri ofisi ye? Ibyo uvuga ni byo MD, ariko yambwiye ko guhera kuri ubu ngo atazongera gukorana natwe, ngo ntagikorana muri iyi kampani, ngo akazi yakaretse. Ah, MD yabitekerejeho cyane abibura igisubizo. Usimwa n'umukobwa kucyaretse akazira kubera umukozi mwiza se? Ni iki kibazo kibimuteye? Iyi ni inshuro ya kabiri MD yumva ko Jerry angashaka kureka akazi. Ha, nk'umuntu mukuru MD yarabiketse. Yaketse ko ikibazo nyamukuru nta kabuza gishobora kuba ari Kaden, umuhungu wa nyakwigendera nyir'ibikorwa Kamanzi. Icyo MD yakoze nta kindi, yafashe telefoni ye kugira ngo ahamagare impanga nkuru ariwe Aden. Hanyuma wowe nshuti neza amatwi, urumva azakurikiraho iki muri iyi nkuru? Inkuru imeze ite? Aha, ntibyoroshye. Ndagutumiye mu gice kizakurikiraho, ni igice cya cumi, izaba ari finali ya sizoni ya mbere. Nta kabuza ni inkuru yacu nziza y'abatipe b'impanga. Ngendi Clement, aha ni mu nkuru z'urukundo Mix. Peace and love, peace out all.